Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 12 z'ukwezi kwa kabiri 2021. Turayimbaza abatagatifu Tasiana, Cesarina, Arkadi na Rufredi. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Imana iduhaye ubuzima kubera iki? Hari impamvu nyagasani yifuza ko wumva ijwi rye umukurikira kandi ugahaguruka n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose ukamukorera. Muvandimwe, ni wumva ijwi rye ntunangira umutima wawe. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa gatatu murongo wa mbere kugeza kwa munani. Inzoka yari nyaryenge kurenza izindi nyamaswa zose zo mu gasozi. Uhoraho yari yarahanze. Ibaza umugore iti koko Imana yaravuze ngo ntimukagire igiti cyo muri ubu busitani muryaho. Umugore asubiza inzoka ati imbuto z'ibiti byo muri ubu busitani dushobora kuziryaho, naho ku mbuto z'igiti kiri hagati y'ubusitani Imana yaravuze iti ntimuzaziryeho, ntimuzazikoreho ejo mutazapfa. Bavandimwe, ikintu cya mbere gituma umuntu acumura ni ukujya en contact, ni ukuganira na Sekibi no kufatanya nayo ugatangira kumva inama zayo. Nushaka kwirinda mu buzima bwawe, jya wirindaho ibiganiro bibiri. Nushaka kudacumura, jya uhunga inzira igicumuro cyose cyanyuramo. Nushaka kuba umunyabwenge, jya uhunga umuntu wese wagucumuza udashoboye kumuhindura, kuko turi abanyantege nke. Ibyo tujye tubimenya, turi abanyantege nke. Biroroshye rero yuko iyo utangiye kuganira n'abantu mugasabana, hari abantu bajye bambwira bati rwose kujya mu kabari ntabwo ari icyaha, nta kibazo, icyangombwa ni ukugenda udafite umugambi wo gusinda. Ariko muzarebe umubare w'abantu bajya mu kabari bagataha ari bazima ni bangahe. Ushobora gutaha uri muzima uyu munsi, ariko n'ubigira akamenyero bizagufata utarabizi, utazi uko byagufashe. Nugendana n'abasambanyi bizagufata utazi uko byagufashe. Nugendana n'abajura bizagufata utazi uko byagufashe. Ibyiza rero irinde bitarakugeraho. Hari ingo nyinshi zisenyukira mu kabari. Hari abantu benshi bagenda ari abantu beza baherekeje abandi batanywa n'inzoga bakaziga, nta muntu uvuka azi kunywa inzoga, umuntu arabyiga. Eva rero nicyo cyaha cya mbere yakoze, nuko yemeye kuganira na Sekibi bagasabana. Usabana na Sekibi kubera iki? Uyishaka wiki? Sekibi nta mpuhwe na nyayidufitiye. Iyi nzoka rero itangira gutuma Eva ashidikanya ku byo Imana yavuze, itangira kumubwira amagambo ishyira mu bwenge. Harya harya ngo Imana yaravuze ngo, umuntu atangira gushidikanya ku by'Imana yavuze. Muvandimwe, nawe reba iyo uri mu bigeragezo, reba iyo utangiye kugenda mu nzira zitari zo, ikintu cyamutangiye gushidikanya. Harya ngo Imana yaravuze ngo umuntu ngo ajye abana n'umugore umwe? Harya ngo Imana yaravuze ngo umuntu azayafateye kugeza ryari? Harya ngo Imana yaravuze ngo ntituzibe? Ugatangira gufata amagambo y'Imana ukayakerensa. Yewe muntu ukerensa amagambo y'Imana, umenye ko Sekibi yakwinjiranye. Harya ngo ubu ngubu ngo nzabaho gutya kugeza ryari? Ugasanga twemereye Sekibi kwinjira mu buzima bwacu. Inzoka rero ibwira umugore ati reka ndagupfa ntimuzapfa. Ikibabaje ni uko umugore agiye kwemera igihe Sekibi imubwiye kuruta iby'Imana yamubwiye. Uko niko Sekibi dutwara, iraza ikadukura mu nzira nziza wasengaga. Ati harya ubu uzajya usenga buri gihe urumva uzabivamo? Harya ubu uzajya ukunda ngo ukundire abakwanga? Ubwo suzunguka iki? Ariko uzi kuri ikigoryi? Sekibi kakumvisha ukuntu wagoryamye, kakumvisha ukuntu wakinnye, we mukirisitu wasigaye inyuma y'abandi, ikakwereka izo nzira zose urimo. Hanyuma nawe warangiza utari kuzi ko ari byo koko. Nicyo gituma rero
Inzoka yabwiye uyu mugore ati reka dahubwo umunsi mwaziriho amaso yanyu azahumuka muzamenya ubwenge mu yandi magambo muzagira ubwenge mumere nk'Imana Imana nicyo cyatumye babuza kurya kuri kiriya giti kweri ziko muzamera nkayo umugore rero ngo arareba asanga cya giti kiryoshye ijisho ry'icyaha bakristo bavandimwe twirinda ijisho ry'icyaha muri iki gihe hari ijisho ry'irari rireba tukarya rireba umuntu agaca akandavura ijisho rireba umuntu akibagirwa inshingano ze ijisho rireba umuntu akibagirwa icyaricyo uwari we ugacumura ugacumuza nabandi ijisho ryirari efa ntabwo yarashonje ntabwo yari yishwe n'inzara ntabwo yari yabuze imbuto zo kurya ariko yarege cya giti sekibamweretse araryoherwa mana ngwino duteshe ikintu cyose gituma turyoherwa n'icyaha wenda waryohewe n'ubusambanyi wenda waryohewe n'ubusinzi wenda waryohewe no kwanga abandi wenda waryohewe no kubahutaza wenda waryohewe no gutsikamira bagenzi bawe wenda waryohewe no kurya ruswa ku muhanda cyangwa mu kazi wicayemo wenda waryohewe no guhemuka ubigira intebe ubiha intebe uratuza kandi uzi neza kuri mu cyaha eva rero kimaze kumuryohera mu jisho yaragiye abona cyatanga n'ubwenge arasoroma imbuto zacyo ziryaho aha n'umugabo we bari kumwe hanyuma bombi bararya gukora icyaha ariko nkajya no gutuma undagwa mu cyaha muvandimwe uzabazwa umuntu wese ucumuza uzabazwa umuntu wese wabereye umwijima kandi warugombaga kumubera urumuri hanyuma romaze kukirya amaso yawe wambara humuka bamenya ko bambaye ubusa icyaha cyose kitwambika ubusa kitugira ubusa imbere y'Imana hanyuma badodekanya amababi y'umutini barayacocera ngo bumve uhoraho Imana wagendagendaga mu busitani mu mafu y'igicamunsi umugabo n'umugore bihisha uhoraho mu biti by'ubusitani umva nawe umva aho bihishe ntaho wakwihisha Imana muvandimwe nucumura jya wemera ko wabaye ikigwari usaba imbabazi kuko ntaho wakwihisha Imana ariko umenye ibi iyo umuntu akoze icyaha byanze bikunze ari ububa icyaha gituma twububa icyaha gituma duhinduka abacakara gituma tugira ikimwaro gituma tutongera kugira ubwigenge icyaha kitwambura ubwigenge Imana rero idufashe muzarebe njya mpura n'abagabo n'abagore bacumuye umwe yabeshya undi ugasanga iteka undi yagiye gufata telefoni ye undi atangira kuvuga nabi agakanaguzwa maso kubera iki kuko aziko muri telefoni ye harimo uburozi harimo ibyaha mwakagira Imana mwe reka mbwire abantu bakora ubusambanyi muri telefoni ko nabwo bubujijwe kuko burya dore Eva yahereye kujisho muvandimwe umenya ko nawe ibyo ureba ibyo uvuga ibyo wumva bishobora kugucumuza ibyo woherezanya muri telefone message amashusho nyamuneka siba amashusho ya shitani kuko ukureba amashusho ya shitani ni kurangamira urupfu muvandimwe Imana yakuremeye kureba ibyiza no gukwiza ibyiza ntago yakuremeye gukwiza icyaha Imana itubabarire twese itunganye amaso yacu itunganye indoro yacu itunganye imvugo yacu itunganye ibiganza byacu ituvane mu kintu cyari cyose cyaducumuza kuko twese turi abanyantege nke dukeneye impuhwe z'Imana turazirikana kandi Zaburi ya 31 hahirwa umuntu wabariwe igicumuro cye nitumenye ko Imana ari impuhwe tukayisanga izadutabara naho ivanjiri turayisanga muri Mariko umutwe wa 7 31 kugeza kuri 37 muri icyo gihe Yesu ava mu gihugu cya Tiri yambukiranya igihugu cya Sidoni agaruka ku nyanja ya Galileya yerekeje kuri Dekapoli nuko bamuzanira igipfama tw'ikidedemanga baramwinginga ngo amurambureho ibiganza Yesu yari umunyampuhwe niba hari ikintu nkunda ku buzima bwa Yesu ni impuhwe ze
impuhwe ze zituma ubwoko bwose bw'indwara babumuzanira kugira ngo agire impuhwe kuri abo barwayi. Bavandimwe, natwe dukeneye impuhwe z'Imana. Iyo wumvise ibyaha abantu bakorera mu isi, iyo urebye ibyaha byawe bwite, iyo nanjye ndebye ibyaha byanjye bwite, ndavuga ngo Mana, iyo utagira impuhwe ubumba ndiheye, iyo utagira impuhwe ubumba ngenda mu nzira, iyo utagira impuhwe ubumba mumeka. Warakoze nyagasani kukuru umunyampuhwe iminsi yose. Yezu rero amuramburaho ibiganza amuvana muri rubanda, iyo Yezu acya kugukiza amateka yawe y'ikinege ayashyira ukwayo akakureba n'indoro y'amizero, indoro y'urukundo, indoro ikuzamura. Iyo umuntu arwaye gutya bene izi ndwara gipfamatwi cy'icyo gihe bari baragishyize ku ruhande, ndetse abayisraheli bajyaga banibwira ko urwara kuko wacumuye. Niyo mpamvu Yezu amushyira ku ruhande kugira ngo abanze amukize n'igikomere afite. Bavandimwe, hari ibikomere dufite twatewe n'amateka yacu, amateka mabi wanyuzemo akagutera ubusembwa ugasigara wumva waranegekaye. Muvandimwe, Yezu arakubwira ati ngwino nkushyire ku ruhande, humura n'ubusembwa ndabukiza. Yezu akiza n'ubusembwa akaduhagurutsa, Yezu adukiza agahinda akaduhagurutsa, Yezu adukiza aho abantu baduhutaje akaduhagurutsa. Muvandimwe, humura, sanga Yezu. Ikimwaro wagize mu buzima, abaguhutaje, abaguhemukiye, abakumwaje, abagututse, ibyo bintu byose Yezu akubwira ati bishyire ku ruhande, witandukanye n'ibyo bintu kubabaje, maze nguhe ubugingo bw'iteka. Emerera rero umukiro wa nyagasani, hanyuma uruhuke ubeho wishime. Yezu acira amahangwe ayamukoza ku rurimi, hanyuma yubura amaso aherekeje ku ijuru asuhuza umutima ati efata, bikavuga ngo zibuka. Ako kanya amatwi arazibuka n'ururimi rwe ruragobodoka, maze atangira kuvuga neza. Icyama Yezu akinjira mu bantu batakivuga kubera ubutindi bw'icyaha, akagobotora ururimi rwabo. Icyama Yezu akajya mu matwi yacu aho tutacyumva, akatuzibura tukumva ibikwiye kumvwa. Icyama Yezu akajya ku rurimi rwacu, ururimi rwacu rugasingiza Imana, ururimi rwacu rukavuga ibyiza. Hari abantu batukana mu abantu mwe muri iyi si. Nari nzi ko abantu bajijutse batagitukana, ariko iyo uganiriye n'abantu abashakanye, abafiance, usanga abantu bafitanye amakimbirane batukana ibitutsi nk'iby'abashumba, ukibaza se ni babandi nzi cyangwa ni abandi bantu. Bavandimwe, mwakwemere nyagasani agashyira mu kanwa kanyu amagambo y'ubugingo. Ngwino nyagasani Yezu udukize amagambo y'uburozi ari mu buzima bwacu, ari mu mitima yacu, ari ku rurimi rwacu. Hanyuma rero uyu muntu atangira kuvuga neza. Yezu abihanangiriza kutagira ababibwira, nyamara uko abihanangiriza akaba ariko barushaho kubyamamaza. Bagatangara cyane bakavuga bati byose yabikoze neza, atuma ibipfamatwi ibyumva n'ibiragi bivuga. Ibidashobokera abantu Yezu arabishobora, kandi byo no mu buzima bwawe byashoboka. Akwiyereke, aguhe umugisha, agukomeze, urakabaho. Akabinga bingira.
kigeze nibwatabara n'ingoga Shalom.